Ibyo bintu bitatu. Umuntu yavuga ko ibijyanye no gukonkretiza uburyo urabikoraho iki kugira ngo uze gukemura iki kibazo muri matches zikurikira. Ubundi umutoza ikintu abasabwa ni ugushyiraho setup ishobora gukreatinga opportunities zivamo igitego. Buri umwe ngo ufite abataka beza ariko nta buryo babona. Iki cyaba ari ikibazo cy'imikinire. Ariko niba abantu babona uburyo naho izamu ryambaye ubuse niba riteremo. Cyo kibari uraza kubikoraho iki umuntu kwise kugira ngo usubanye iki kibazo. Iki kibazo nuko kuganiriza bari abasore bagatuza bakivanaho pressure. Kuko buriya kurwana na record zawe nicyo kintu cya mbere kivuna. Buri umuntu wabaye MR Biteri w'ikipe umwaka ushize uyu munsi none bigeze kuri day 7 kuko kwanza ubu ni day 8 kwe nuko dufite ikirarane atarabona igitego. Ubwo rero bimurabira muremerera. So mukiraiza kumuganiriza akakira situation akamenya yuko ashobora no gukina jundi cuma terabibutse none igitega ariko aha biboni agatangira kubishyiramo. So turagerageza kumuturisha kuko urabona yuko afite tansi muriho kuko ni umupiteri mwiza ariko niba niza muryamba ubusate biteramo ni question mentale ubushobozi naho bwagiye mukiraiza kumuturisha tukareba ko byaza. Coach mbere yo gukina umukino byavuzwe ko ngo Sunrise baba baguteze ko nutsindwa bishobora kuza kuba bibi mu kazi kawe ni speculation. Sa ntabyo nzi ariko sinzi niba Sunrise wende habaye APR n'umutoza wa APR wamutegarije cyangwa se wari ukamutega APR sinekereza ko umutoza wa Sunrise wamutega Rayon Sports. Ndavuga ko ngo muri iyi minsi uri gukina match bagutega match par match ubijyanye no kwikipe ihagaze muri iyi minsi wabaraganye n'ubuyobozi wenda bakubwira uti hari uko bitari kugenda neza ikipe irahamanuka. Oya ntabwo ibintu twabiganiriye ariko ni imibare nanjye ndayibona ibi ntabwo ari byiza kuko niba dushobora gutsindwa mu rugo n'ikipe nka Etincelles urumva ko ni ibibazo biba bikomeye ari nta manota twatakaje tuyafite mu ntoki turata penalty turata amakazo nk'ayo ngayo mwabonye uyu munsi. So ntekereza ko ndasukicara n'ubuyobozi tukareba iki cy'imbere kuko nanjye ntabwo nifuza gukomeza kuvomera mu rutete kuko nikora effort nyinshi cyane ariko ntizipeye nanjye birandemereye kuko nka performance dukoze uyu munsi murayibonye gukora performance nkingi ugataha tsinzwe ibitego gutya ikibazo gikomeye. Umutoza w'abantu yavuga ko ubuyobozi bimwe muri ibyo bibazo mufite nabwo bifite muruhare kuko twigeze kumva mu biganiro byashize uvuga ko ukeneye ushyira imbaraga mu busatirizi bw'ikipe yawe. Iki ngiki ubuyobozi aricyo byiza gutekereza kugikora wenda mu gihe isoko ryaba rifunguye kugira ngo ibyo bibazo binahari bigende bibonerwa ibisubizo. None se komereka turi mu kwa mbere tukaba tuvugana hakiri amezi abiri yose cyangwa atatu urumva niyo bambwira tuzongeramo umwataka aka kanya ntacyo byahindura. So mwataka wowe arakeneye kongerwamo ego n'indi myanya hari yo wakongeramo ariko aka kanya ni ukureba abahari n'iki batanga. So rero kuba hari aka kanya niho tugomba kureba igishoboka kandi buriya ni umupira w'amaguru habamo na facteur chance ushobora kugerageza ibintu ariko chance itari kuri side yawe. Ubumenyi ni kimwe n'amahirwe ni ikindi. So tuzareba aho duhuriza kuko nanjye ntabwo nifuza gukomeza mvunikira ubusa. Hanyuma coach uravuga uti uyu muntu akurebye n'uburyo uvuze uti nzabwira ubuyobozi turebe icyo twakora ati sinshaka kuvunikira ubusa biragaragara ko wamaze kubivamo wowe tayari. Ubuyobozi buvuze buti komeza nta kibazo waramaze kubivamo mu mutwe urumva bitaba ari ikindi kibazo none Sunrise ihuye nacyo. Ngeze nkubwira ko nabivuyemo ariko iyo ushyiraho effort ako nizi paying off obviously hari ikintu kiba kitagenda. So icyo gihe rero mureba niki kitagenda mukareba ko cyabonerwa umuti cyaba kidashobora kubona umuti mukareba ikindi gishoboka.